Ya, tubanje kubasuhuza abakunzi ba channel yacu ya Beza Media TV, ariyo channel yacu akaba ari nayo yanyu. So uyu munsi rero, nk'uko mubibona, turi kumwe na wa muhungu wanyu w'umusitari. Uno munsi noneho ari butwibwire, ntabwo nshaka kongera kumuvuga. Ndi Kabashengure papa, ninjye. Ubu ngubu rero ndashaka ko nyine tugira ikintu twereka Abanyarwanda, ko umuntu wese w'Umunyarwanda atagira intoki 10, ko bibeshya, ahubwo ari 11. Uraza kuzamura intoki ubereke, batagira ngo ufite intoki 11, n'aka ngaka azamura batagira ngo ufite 11, barebe neza. So rero, suzi kubara mu Kinyarwanda? Ndabizi. Tugiye kubara duhereye ku 10. Sibyo? Wowe nzajya ndukoraho bari. 10. Yego. 9. Yego. 8. Yego. 7. Yego. 6. Izi ni 6. Ubwo wize kubara neza? Mm? Si wize kubara imibare nyine, uragerageza? Ndagerageza. Nufata 6 ugateranya izi ngizi 5, zirazuye zingahe? 11. Rero Abanyarwanda turi kugira ngo tubamenyeshe ko bibeshye, sibyo? Nawe ubwawe si ubyemeye? Hano wari uhari. Ndabyemeye. Umunyarwanda wese, buriya izi ni 10, sinzi ahantu barikuye. Nicyo kikwereka ko imibare yose ihari ari amabeshyo, baba batubeshya. Intoki zawe ni 11. Zo kugenda ubwire mama ati: "Mfite intoki 11," nawe nizo ufite. Na mushiki wanjye bose Nyamasheke ndabibabwiye. Nabo bamenyeshe cyo, bereka ikiganiro, nabo babyirebere, cyo bibakorere, si wabyize? Icyo rero niryo banga nashaka kukwereka ryahishwe. Burangiye namaze kubona ibintu byose byahishuwe. Buriya n'imisatsi n'umusatsi ntawubara. So, rero Kabashengure, manura amaboko, byarangiye. Icyo nashaka kubereka bakibonye. Kabashengure, ndakubaza akabazo kamwe. Bakubwira ati: "Genda uzane amazi," mu Cyongereza bakubwira gute? Eh? Amazi mu Cyongereza. Nick. Nick? Nick, ubwo uba ushatse kuvuga amazi? Eh. Nick uvuze, ariko niyo wambaye. Nick. Nick ubwo ni amazi. Okay, noneho reka nkubaze akandi kabazo kamwe. Iyo umuntu akubwiye ngo "I need you," aba akubwiye ngo iki? I need you. Uri munini cyane. I need you, uri munini cyane? Munini cyane? Bisobanuye? Munini cyane. I need you. Uri munini cyane. Subiramo: I need you bisobanuye? Munini cyane. Bisobanuye? Munini cyane. I need you bisobanuye? Munini cyane. Bisobanuye? Munini cyane. I need you. Munini cyane. I need you. Munini cyane. Ubwo I need you ushatse kuvuga munini cyane? Munini cyane. Okay, noneho kankubaza kandi, sibyo? Mm. Iyo umuntu aje akakubwira ngo urimo kujokinga nanjye, wumva ko bakubwiye iki? Kujokinga uba wumva ari nk'iki? Bitewe n'icyo kirimi, yaba ari kugutuka. Kugutuka. Kabashengu, ibibazo byose nakubajije wabitsinzwe, fasha. Nabitsinga. Wabitsinzwe, kandi twumvikanye inkoni. Ewe, nzi ko natsinze. Hoya, ntabwo watsinze. Nese ubwo biragenda bite? Ndagukubita? Nta kundi nyine. Nkukubita? Aya ntabwo nasebye umusitari. So Kabashengure rero, hano imbere ya kamera za Beza Media TV, sibyo, bamaze kumenyera, bakuzi nk'umusitari, ariko nanjye ndarebye mbona ku mugani ntabwo nagenda nagukubise kandi twabyumvikanye. Nta kundi. Turn around, reba hariya ruguru, tega tega, ko mbona ufite ubwoba, ariko se wabyemeye? Ubwo byahuriranye. Sasa rero Kabashengure, nkomeze nkubaze cyangwa inkoni zakwica? Nkomeje nkakubaza, inkoni uri kubona zakwica? Zanyica. Uri kumva ibintu byose nakoza nta na kimwe wasubiza? Nari nzi ko natsinze. Harya ubutaha noneho tuzatwumvikana inkoni, wenda nkukubite nk'eshanu, nanjye imwe ndumva nanyuzwe. Nanjye mbaza akabazo kamwe nacyo kugira ngo wihorere. Akabazo kamwe. Nawe uraba ufite uburenganzira bwo kunkubita. Ku isi ni ibihugu bingahe? Oya, muri Afurika ni ibihugu bingahe byo muri Afurika? Ibihugu se byo muri Afurika? Mm. Numve hatari mu Rwanda. Byose birimo. Ubwo byose bibaye birimo, byose n'u Rwanda nyine. U Rwanda rutarimo ni 29, rwiyongeyemo ni 30. Wabikoze. Njyewe rega njyewe ndi umuhanga nese, si byo mba nkubwira? None se? Oya, we nakubwiye ikibazo kimwe. Hano impamvu nabwo nyiguhaye kiriya ni uko challenge urabizi yitwa "Ask me, ask you", mbaza nkubaze, aho kugira ngo utahe utambajije n'ako kamwe, numva byaba ari ibibazo. So rero urabona turimo kugenda twegera ku musozo. Harya ibintu byo kugabanya ibiciro babibabwiye? Ntabibabwiye. Mu makuru. So uri kubona rero turi kugenda tugana ku musozo, ndi kugira ngo iyi channel yacu uyikundishe abantu bawe, nk'umuntu ufite abantu benshi bamukurikirana w'umusitari kabashengura. Bafana dukunda, tubemera ku bikorwa dukora, ni mubwo turi kubikorera. Nimudukunde, mudushyigikire kuri channel Abeza Media TV, mugende mudukunde cyane cyane. Niba wumva ko umfana kuri channel zitandukanye, dushyigikire, ubitwereke no mu ma comment, ubidukorere. Murakoze. Ndi Papa Kibizu, ndi Kabashengure papa.